amakuru twaje kubona bivugwa ko Shaddy Boo ashobora kuba ari mu gihe cy'ubukene butamworoheye nawe inzu ashaka gukodesha babinyamo randiro dakamwimisha Imihanda yanyereye umugabo bita Austin muramuzi cyane kuri Kiss FM Austin ni umuhanzi ariko arashyirwa mu majwi mu bantu bamwe babashije kwimisha inzu Shaddy Boo reka namukoreye iki ku buryo like nyanyima ahantu gibona abana banje baryama you know birababaje nago numva ukuntu umuntu w'umugabo na nubwo ari n'umusore na nubwo ari somebody uburyo babitamo but n'umuntu w'umugabo afite umwana nawe arabizi stress z'inzu biki n'ibiki oh my god can you imagine and then umuntu akakwima inzu kandi hari irahari iracyari ku isoko and then akakubwira ngo yavuye ku isoko nyamara arandura akakubwira ati we nzanira amafaranga w'inzu ubundi impamvu nyamukuru yatumye nyine Uncle Austin abwira uriya mu murandiro yamubwiye ko ngo Shaddy Boo ngo ntagashobotse ngo ni umuntu mubi ngo ni indaya ngo azajya azana ngo azakorera shongo muri iyo nzu ngo izambaguze ngo hazi na polisi urumva we icyo nicyo yabwiraga mu landlord kugira ngo yimeshe Shaddy Boo inzu so ufatiraho nyine mu makuru nayo ngayo ibindi ntago tubisubiramo byose ubwo niyo mpamvu nyamukuru yumvaga nyine ashaka gukoresha kugira ngo yimeshe wabivuze ko ufite umwanya oya ntago tubisubiramo byose Kigali Boss Babes yaraje iramuryamira imujyana ibiraka imujyana akora ko vugati bari abakobwa ko bategura bari abakobwa ni babi nago babaho ibaze ko havuga kwa Shaddy Boo nta kivugo kabisa abantu bari bamaze iminsi bambaza Jerry bimeze bite Shaddy Boo yagiye na ura ewa na Shaddy barahara ariko kumbe Kigali Boss Babes baragiye baramu baramuryamira bamuta mu bigori bamuta mu bisheke abantu bibazaga kuko umuntu w'umugabo kwimisha umugore inzu nta kindi kintu kigaragara bapfa harimo akabazo yes reka mbabwire ngo ibihe byiza mwebwe muteze amaso n'amatwi 5 generation tv murabizi ni channel yanyu ni channel y'abanyarwanda ni channel ibageza ibintu bitandukanye uyu munsi ntago bisanzwe imvura yaguye Imana yaduhaye umugisha turabishimira Imana Kelly ni byiza cyane ndakwakiriye reka nongere mbashimire ya Imana Kelly wanyu rero bagezaho inkuru nawe z'ubwenge kabisa uyu munsi ni uguturika tubangura nta bintu byinshi kuri iyi mihanda ya showbiz ibintu bikomeje kuba ibindi mu minsi yashize twagiye tubona ibirori bitandukanye tukabona intambara hagati ya Kigali Boss Babes numuherwe bita zari uyu munsi rero ntago bisanzwe bivugwa ko impamvu abantu bari batakibona zari bambe Shaddy Boo Kigali Boss Babes yaraje iramuryamira imujyana ibiraka imujyana akora ko vugati bari abakobwa ko bategura bari abakobwa ni babi nago babaho ibaze ko havuga kwa Shaddy Boo nta kivugo kabisa abantu bari bamaze iminsi bambaza Jerry bimeze bite Shaddy Boo yagiye na ura ewa na Shaddy barahara ariko kumbe Kigali Boss Babes baragiye baramu baramuryamira bamuta mu bigori bamuta mu bisheke abantu bibazaga Shaddy Boo ari akuri umugome icyambere wowe fata ibyo ukora ubiyesha gatsi ari akora umugome niyo drambasaderi nka wa mugani w'abanyarwanda ngo yapfuye nahita igera majaja hanyuma ikindi ngo ngo inarishaje irarishe twaje kubona amakuru mbaza ngo avuga ngo iki ziragiye kudutama ibaze ko umuntu wari uzwi ko nk'umuherwe mu bakobwa ubundi iyo twavugaga showbiz mu bakobwa tukahitaga twumva on top Shaddy Boo akakwita aba ari number one mu myambarire mu birori byose byabaga muri Kigali tugahita tubona Shaddy Boo on top ariko siko bikimeze ubu bivuze ibirori bimeze
tuhita twumva Kigali boss babes aba bakobwa baje baje nabagwiza tunga aya wagize umuntu no no amakuru twaje kubona bivugwa ko Shaddy bo ashobora kuba ari mu gihe cy'ubukene butamworoheye nawe inzu ashaka gukodesha babinyamo bandiro da Nyanda yanyereye umugabo bita Austin muramuzi cyane kuri Kiss FM Austin ni umuhanzi ni umuhanzi ariko arashyirwa mu majwi mu bantu bamwe babashije kwimisha inzu Shaddy bo reka nze mbakinira kantu gatoya amaganya ya Shaddy bo buretse wumva nayo ngayi ibindi ntabwo tubisubiramo byose ubwo niyo mpamvu nyamukuru yumvaga nyina ashaka gukoresha cyangwa gatoya abantu baduteza amatwi nabo tuzi baze kubibona buryo like nyanyima ahantu ukibona abantu banjye baryama you know birababaje ntabwo numva ukuntu umuntu w'umugabo nta nubwo ari n'umusore nta nubwo ari sombesi uburyo babitamo abat ni umuntu w'umugabo afite umwana nawe arabizi stress z'inzu biki n'ibiki oh my god imagine and then umuntu agakwima inzu kandi hari irahari aracyari ku isoko and then akakubwira ngo yavuye ku isoko nyamara Android akakubwira ati wenzanira amafaranga mu inzu ubundi impamvu nyamukuru yatumye nyine Uncle Austin abwira uriya mu murandi aha abantu aka ka video turaza kugashyiraho abantu bakumve urumva agahinda ka Shaddy bo aragira ati Uncle Austin yanyimishije inzu kandi mu byukuri inzu irahari irahari narandi rode yarambwiye ati wowe nyishyura inzu irahari bigaragare ko Shaddy bo afite ibibazo by'ubukene mu muremere nuko asubugu ariko rero tukijya kuremera kwa kuremerwa kwa Shaddy bo navuga ko Uncle Austin na Kigali boss babes batari ko tubanira oya oya mubanira umuvandimwe urumva aragira ati uri mu papa nawe ufite umwana kubura ahantu ryama uza akababaro kabyo kuki ushaka kumbuza aha abana banjye baryama Shaddy bo kugeza ko kananzu afite nanzu afite nanzu afite kandi arayikeneye kandi arayikeneye ariko ikigaragara cy'ikintu numvishemo nkuri mukuba yikeneye ibibazo by'ubukungu byabaye ibibazo how Austin ashaka kwataka Shaddy bo muri urwego ni ikibazo turi kwibaza inyungu ya Austin mu kubura inzu kwa Shaddy bo ni iyi kuko aravuga awe arivugira ati Austin yagiye ajya mu matwi ya Land Rover aramubwira ati mu bintu uyu mukobwa ni umuhinzi witegure ko azajya ahakorera amasho polisi zajya zigafunga ariko buriya urumva muri make yaramugambaniye kugira ngo atabone inzu ntagari gukurikiza wenda ko Shaddy bo yamanutse batakimubona atakiri umuntu top kurya abantu bamukurikira akavati uyu nguyu wenda twamaze kumugira umwanda twamaze kumujugunya ibi bintu birakwije ntago sinumva ko bikwiye ariko umuntu w'umubyeyi nawe uri umubyeyi kubura inzu ntabwo wagakwiye kujya kugambanira umuntu ngo bamwime inzu ngo bamwime aho kurara aho ku erega dusubira kuri Austin iyo kari akabarike bakamwimisha nakavati hano hantu twemeye ko Austin ahakorera nawe byamubabaje ngahibaze none abana Shaddy bo n'umubyeyi w'abakobwa babiri uko miliyonzi arayibonye arayishima niba ari niya make abona muri no miss kubona amafaranga afite yaguye akaba ati niba mbonye inzu ni ya 30 ni ya 40 niyo naba nuyemo ugasanga Austin arayimisha kugira ngo amuhime ajye gukodesha ya desa kandi bitako na nubu abantu barakibaza SK ni iyihe nyungu Austin afite mu kuba yasinya Shaddy yakwimisha inzu Shaddy bo nibyo nibigoye kuko ubwe niwa ubivuga kuko amakuru yaturutse kuri Land Rover dubwe abwira Shaddy bo nkuko bigaragara muri iyi muri iyo audio dufite yagaragaye mu cyo bita X cyangwa Special X cyahoze kiri Twitter ni ibintu byababaje abantu cyane bavuga bati yo kweri Austin uvuye mu bahanzi uvuye mu miziki nonura ngo ntagashobotse ngo ni umuntu mubi ngo ni ndaya ngo azajya azana ngo azakorera shongo muri iyo nzu ngo izambaguze ngo hazi na polisi urumva we icyo nicyo yabwiraga mu Land Rover kugira ngo yimeshe Shaddy bo inzu
so ufatira aho nyine amakuru nayo ngayo ibindi ntabwo tubisubiramo byose ubwo niyo mpamvu nyamukuru yumvaga nyine ashaka gukoresha kugira ngo azajya yigurisha nago Austin nago bikureba nyiri inzu n'ugomba kumenya iby'inzu kuko kwinjira mu aho telefone tanga yinjiye mu buzima bw'umuntu Jerry eh n'ubuzima bwite ajya cyambere nimba inzu ihari eh ntabwo ushinzwe kumenya amafaranga nkwishyira ahantu aturuka cyane mfa kuba ntiba kuba ntica mfa kuba ntaroga mfa kuba ntateza akaduruvara uzabonera amafaranga kugi ese ha ni yihe mpamvu ituma Austin yinjiye ubuzima bwa Shaddy barakabya nimba ari byo koko twongere kuko amakuru dufite nayo iruhande rumwe Austin yavuze bambe Shaddy bubwe yivugiye ariko tugaruke ku gice cya kabiri kindi cya Austin ntabwo turumva view ye ariko ikigaragara cyo Shaddy bu arababaye ababajwe n'iki ababajwe no kubura aho abana noneho bikagirwa mu ruhare n'umwe mu bantu muri entertainment birababaje bro umuhanzi umunyamakuru cyokora iyi mihanda ni ukuri haraza gucuhambaye wala ibintu ariko twe ntabwo twabishyigikira nta nubwo twakumvisha ko Austin yagakoze ibintu nk'ibi ngibi ibintu bituma umuryango uburahuba Kigali Boss Babes tujya ku Kigali Babes Kigali Boss Babes bateguye ibirori by'akataraboneka byitwaga ngo ni gurimba ari night elegance elegant what yuko ibintu bari ba black elegant yari show papa wanje fadanje tebo 5M no kuvuga ngo hari harimo amatabre ya miliyoni eshanu ayo yari yabaye sold out nubwo ikirori cyatangiye gitinze ariko wabanaga ko abakobwa bateguye bari bateguye mu mikara yabo mu mampeta ahenze mu biciro baje bambaye zahabu imibiri yose ari yakuru yambaye impeta ya diyama nawe ubwabo igiciro bambaye ntibabashaga kukivuga ntabwo babashaga kukivuga buriya ko babona ko Shaddy Boo ari nk'umuntu wabatanze muri ino mihanda akabatanga kuba ariko iyo mihanda batangamo aya I'm not with you guys ntabwo ndi kumwe nawe bo bavuga ko bafite company y'ibikorwa bitandukanye nubwo twarinze tutamenye ibyo bikorwa tutazi Kigali Best Babes ibikorwa bafite tutazi ni ibi bo bafite company y'ibikorwa runaka usibye film trailer y'amasegonda 30 mwatumurikiye ibi bikorwa ni ibihe ibyo bikorwa ntabwo turi bubyinjiremo ahubwo turi kuvuga ihanuka rya Shaddy Boo kuva mu bushorishoro bwa entertainment yo mu Rwanda akisanga hasi yabuze n'amafaranga yo gukodesha inzu bariya baje abirimbura iribura ry'inzu rya Shaddy Boo ari yakuru wowe ambasaderi wa Kigali Boss Babes wowe nta kibazo bifitemo ni wowe wabiteje ikibazo oya gutse kwifataga ko umushinga w'abakobwa oya gutse kandi afite umushinga w'abakobwa bari ambasaderi none ikibazo ni ikihe gutuza n'abakobwa Shaddy Boo oya rwose mu bintu reka dusobanure abantu badukurikiye abantu bave mu rungaba ngabo ari yakuru nta kibazo afite Shaddy Boo ikibazo afite ni cy'ubukene atatewe na Kigali Boss Babes yari kuzana na Shaddy Boo noneho niyandike ya applying ko ashaka kujoininga Kigali Boss Babes abona amafaranga kubera ko ako Shaddy Boo ku bahanzi abakurikirana muzika ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye ntabwo bagatumye amera gutya yabahaye show ntago arasaze ariko Shaddy Boo ntagarasa ndetse ikibazo ni ntibunari akuru mukuru ninde ntago mbizi mutubwire muri comment Shaddy Boo ntari akuru ndatekereza ko aya akuru ruta Shaddy Boo twe turi kwibaza ikintu cyabaye kuko Shaddy Boo hari agahe gaciyemo nta gipostinga kuri Instagram nta kiboneka mu bitaramo nta kiboneka mu masho nta kiboneka mu mashusho y'indirimbo Shaddy Boo ahugiye mu biti depresiyo y'iki kandi nta mukunzi uri ofisha afite depression ntabwo mbyemera ariko uribuka ko Shaddy Boo duheruka afite mbere yuko atandukana n'umuntu hari umugabo bari hari umuntu bari bahararanye ariko ntabwo twaje kumenya irengero rye ese umuntu abaye uruhare rwa bamuteye depression kano kanya depression ariko ntabwo birimo
ikirimo ni ukubura inzu zaba ariko nanone Austin yarengereye nimba ari byo koko ibivugwa na Shadibu niba ari byo koko haba harimo ikibazo tini ni umwana mu gufata umubyeyi wabana nawe uri umubyeyi urazi ko kubura inzu ari ikibazo kagenda ukamuteranya kwa Randy Road ngo ntibamuha inzu ibaze nimba ari byo ndasubira maka kantu nimba koko ari byo koko ari byo Austin wakoze amakosa ese buriya Austin nari kubyutsa wenda ngira vango ni urwango rw'ikintu wenda yabarashatse sa kodi kwa Shaddy bo Shaddy bakiri fembe akavuga ati akabari akonaho tuhashyiremo akabazo akabari ikintu cyaba kuko umuntu w'umugabo kwimisha umugore inzu nta kindi kintu kigaragara bapfa harimo akabazo session mark ngurumva ngo Randy Roding uyu mukobwa ngo azajya azana amasho ngo nindaya ngo erega n'abantu batwumva nabo n'abantu bazubwenge harimo ikibazo umuntu uteka kuza akabwira ndoza turamu nindaya ese kuko uburaya bwe ubushyize hejuru nanzu zamwishyurira utazi uko agomba kubaho bukakujyana no kwarangira ariko se wa mugana inzu si wowe uzayishyura cyo ni kimwe abanyarwanda akazi yagusabye icyo ni icya kabiri nagari uri kumaka icya gatatu inyungu ni iyi kugira ngo bateranye muri make niba Shaddy bafite amafaranga make nyamara iyi mihanda irimo inzika za danda turabivumuze turaza kumenya ibyari byo bagomba kubira turaza kumenya ibyari byo Austin ari umuhanzi nabo no muhanzi re Queen a dropping a dropping indirimbo buri munsi no kuri nahoze mbona kuri Facebook page ye hari Austin ngo Austin Empire hari ndirimbo benda kuri rizinga eh na mutima mubi twebwe turibaza izo mbaraga wazikuye hezo kumva kugomba kubuza Shaddy bo kuba yawo nahaba ni kibazo umuntu wabafashije ibintu bigiye bitandukanye umuntu wa nka Austin ashaka kuba wajya kwifotorezaho mwakora ni foto kumva ko ari ibintu bya danje why eh yes Austin and Austin afite icyo bita Austin's Empire Austin Empire eh after afite indirimbo yara dropping soon bita it's okay ya producing na producer Jire global vibes ya mixing na Knox beats twe nta mutima mubi papa twe turapromoting na mutima mubi twe turi hano tuvuga ngo ishari ni ryiki njari kuko nabivuze mu byumve Shaddy bashobora kuba Austin yaramusabye service runaka iyi ndirimbo rero irasohoka mu nago bishoboke ikaba iri mu bintu bitumye ni poste ya Austin ni poste ya Austin ya sotse nyuma y'amasaha 8 ivuga ko iri released indirimbo iza mu kanya gatoya ni afite abahanzi bivuze ko mbere droppinga bivuze ko ushaka gusanga amasage kuzimbere mu nicyo kiganiro indirimbo ishaka kuba yamaze turi impamvu turi hano no kugira ngo tubavuge ngo Iwan umuntu w'umubyeyi abagomba kubahwa umuntu w'umubyeyi abagomba gufatwa neza abana bakabona uburenganzira bwose aho kuba kwivuza gukina n'undi wari baramutabara afite igice cy'amafaranga menshi cyane ako Shaddy bo nawe yatakiye avuga ko Shaddy bo nawe yatakiye agusa n'abantu babivuga mu matamata bavuga ati nyamara iyo nzu niba yikeneye n'amafaranga kwase ngiye akantu kankomye na hantu yavuze ngo nyamara Randy Road yavuze ngo inzira harimo amafaranga bivuge ko yari yikopesheje ze ngende ibyo bintu biri n'ibintu yari yikopesheje Rando di amafaranga rahari Austin ati n'uyu muhinzu bivuga ko ashobora kuba yari yikopesheje nimba naje nka kwishyura umufungo wanje na guhinzu ngewe ako nimba waje gutyo gusa ngira uzanarenge zawe n'ese Shaddy ati basi yitwaza ko yari ari film ati mbese mereza inzu ikigaragara cyo Rando di yemera kuyimanga zamwishyure nyuma imivuno ya Shaddy bishobora kuba yarabaye expired na ya applying a joining muri Kigali Bebs turebe yes
Shaddy. Ako Shaddy agira imodoka ra. Ako Kigali boss babes njya mbambona bose. Baza bitwa eh umva bose baza. Bameze gutyo. Ariko twumva ko ibintu biri kugana he. Turi kugana hehe muri ibi bintu. Aho ibintu bigana njye nibazaga byaba byagenze bitugira ngo Shaddy ya twari tuzi muri entertainment. Shaddy ya wafatwaga nk'icitegererezo muri entertainment yo mu Rwanda. Yamburwa inzu agambaniwe na Uncle Austin byatewe niki? Inzu mu nyamakuru. Kaizi mutubwire muri comment murumva mwumbishe yo majwi Shaddy bagahinda afite ni kenshi. Reka tubabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka turakomeza tubashakira amakuru. Ibiganiro najya nimakuru tumenya turaza kuyababwinya kandi tumenyereshe kugira.